bizanamo amazina y'abandi bantu batajya bakora hano ibiganiro kuri social media. Mama Shariene niba avuga yivuga ku mugore wa Ezekiel, yivuga ku mugore wande na Claude niba avuga reke kuvuga ibintu biri indani yo urumva. Ariko niba bose nibavuga ngo bagiye kuvuga mugiye kubona umuriro hano kuri YouTube kandi noneho isezerano nabahaye utagira ngo yubaye uko hari uwo urega ngo byumvikane. Oya, ntago byumvikana mu gihe uje hano ukavuga ibi ukavuga biriya, ntago byumvikana. Yes, murabizi ni wa muhungu wanjye uhori nk'ibisanzwe. Uyu munsi ngiye kubana na Poisson Ambassador de Enkuva TV. Uyu mu mama bivugwa ko yamenyereye Claude mbere yuko nkubaza ibibazo byinshi bamugiriye inama. Uyu mu mama yamenyereye Claude aho ya ntago yamumenyereye yamuvuzeho se aposo umumongo yakoreje hagati mu ntozi yakoze iki yavuze ku mugore wa Pastor Claude amuvuga hice ahaha oyamo naze ziri bumurye ikiganiro kwikaza nzi ko ari umuntu umwe mu bantu bacyumvishe gihe icyo numvishije apasa Claude asa nk'uvuga kuri mama Shariene ariko mama Shariene sinamwe ariko yamubwiye ngo urarya uri menge abeshya ko umugabo wawe muri kumwe mutari kumwe mu Shariene wowe urumva ibi bintu byantuza bya YouTube abantu bamaze kubimenyera izi ni inkuru zo ku mihanda yuza hano ugatanga ibiganiro hano nawe zo bakakuvugaho iyo bakuvuzeho no kuvuga ni nkaho uba wishura ibyo wagiye uvuga ku bandi ubu rero biriya ni ibiganiro uba abantu basigaye bamenyereye nk'ibibaruhura mu mutwe abantu bo mu Burayi baba bananiwe barushe iyo babonye ibiganiro nk'ibi bibaruhura mu mutwe. Ikiganiro cya Pastor Claude na mushemekere ubura abantu mu mutwe birabaruhura. Icyawe na Mutesi gikora iki cyo icyande icyawe na Mutesi icyanjye na Mutesi byose ni bimwe byose ni bimwe sinakubwiye ngo iyo waje ku muhanda hano muri ibi biganiro biterwa n'ibyo uvuga. Apostle Papa Shariene arahakana ko ngo atabona abana be. Inde Papa Shariene ntabwo yemerewe gukandagira mu rugo. Oya, uburenganzira arabufite. Oya, ngo ntabwo yemerewe gukandagira mu rugo. Uburenganzira arabufite. Ntabwo byemewe. Burya reka nkubwire umugabo cyangwa umugore mwabyarana ushaka kumwihakana ngo bibeho. Nta muntu ubaho ku isi wihakana amaraso. Nta muntu ubaho ku isi wihakana amaraso. N'amaraso ntabwo bibaho ngo amaraso yihakane andi maraso. Ejo ndabonye umuhango cyangwa se anniversaire y'umukobwa wa Mashereni uburyo bayizihije. Bigeze ubibona? Oya, ntago nabibonye. Aposto ntago ukunda Mashereni n'ujye umbeshye. Oya, mama Shariene. Ntago mukunda Aposto. Urumva mama Shariene ntaho duhurira. Nta nomero ye ntunze, nawe ntabwo atunze ya. Areba cano yawe ariko. Areba cano nta na cyano mfite koko cyano jyewe mfite niyo mu rusengero kandi sinzi niba areba ibyo mu rusengero ashobora kuba ndeba nko kuri izi cyano zanyu yande ni yande muka ni kuva ibintu nk'ibyo ariko cyano yanjye Aposto Ntambara n'intwa na Top Ntwari TV sinzi kwa zireba hanyuma ibizi zikomeye zanyu mvugiraho nka zamuka cyangwa ni kuva TV ni mumera rubugarijwe social media zongeye zimugarukaho ende nko Mashariene ariko ndumva ngo niwe wabyizaniye amakuru mfite niwe wizaniye Pastor Claude sinzi ibintu yavugiye ku isimbi avuga umugore wa Pastor Claude niba afite ikintu yavuze kuri Pastor Claude ku isimbi niyitegure nicara atega amatwi. Oya, ni Pastor Claude se gusa uri bumuvuge ntabwo ari we gusa n'andi macyano ari bumuvuge niba sinzi ukuntu nabivuze ikinyamakuru yavugiyeho ariko niba yamuvuzeho koko ndakubwiza ukuri uraje urebe inkuru zigiye kuba zigira ku mihanda hano zivugwa.
abenshi bari kuvuga ngo mu masharene yakubisaje aha babaza Pastor Claude eh ngo yavuze ukuri ngo yavuze ukuri uko kuri yavuze n'ukuhe ega nawe abantu bakeneye ijwi ryawe babwire babwire nawe abantu bakeneye ukuri kwawe ariko Claude yagarutse kuri mu masharene avuga ati we nta mugabo washatse nta mariage wakoze nta hantu uzwe nta muntu n'umukozi nge ndubatse ndu umugabo nashakanye n'umugore wanje gutewe umugore wanje oya ariko niba mama Charienne yavuze ku mugore wa Pastor Claude yarengereye arengereye ate ubundi aba Claude se wekavuga kuri mama Charienne umugore wa Pastor Claude ntakunze kuza muri social media niba rero adakunze kuza hano ku mihanda ntabwo mu byukuri umuntu wo ku muhanda yakabaye avuga ku mugore nkuri mama Charienne rero na warabizi neza ajya avuga ku bandi ajya akora ibiganiro byo ku ma YouTube ariko umugore wa Pastor Claude sindamubona kuri YouTube yaje ngo agire umuntu n'umwe avuga rero Pastor Claude we niba muvuge kuko avuga abandi ariko umugore we niba mwihore ako Pastor koko ubwo nabyo urabyikiye ibihe u Pastor Claude amubwa avuga ku bandi Claude avuga ku bandi Dere noneho ikiganiro cya Pastor Claude yavuze ngo wa mugore we ndakwiyamye ndakwiyamye Pastor Claude nk'umupasteri ikibazaho kiri Pastor Claude nk'umupasteri ko Pastor tito wa pasteri akwiriye kwiyama umupasteri mugenzi we urumva bombi ari mama Charienne na Pastor Claude ni mushiki na musaza ni mushiki na musaza bose kuri iyi mihanda baramenyeranye barazwi nase Pastor kurya fata inkuru ya Pastor Claude akajya kwibwira Sabe uyaho yarengereye niba yavuze Pastor Claude nta kibazo kibirimo ariko niba yavuze Pastor Claude nta kibazo kibirimo yavuze umugore Pastor Claude na wa avuga abana Charienne akavuga nabandi ibyo biganiro bigiye bihari bitandukanye ariko niba yavuze ku mugore wa Pastor Claude umugore wa Pastor Claude naramubonye umugore wa Pastor Claude ni umudamu wiyubashe ucisha make umugore wa Pastor Claude mu byukuri abantu ntibakamuvugeho ni umudamu witonda nta kibazo afite nta nubwo ajya muri social media ni n'umudamu ufite ibintu akora byubaka igihugu kandi bifasha abanyarwanda benshi rero izi za YouTube zitagira ibyo zimuvugaho Pastor Claude aragira ati mu masharirene uri kujya gushyigikira abagabo batabana babana n'abagore batarasezeranye gushyigikira ngo n'abagabo n'abagore babana n'abagabo batarasezeranye Pastor Claude aribaza ngo ubundi uri gati cyuza gushyigikira abo bantu ubwo nabahe yashigikiye mama Charienne n'uri za Pastor Claude nibaza ngo ubundi abantu batashyi batasezeranye imbere y'Imana aho bwa bapose ubundi Claude ngo yarasezeranye niko yivugira mu mwanya ubundi mama Charienne amakuru namuha kandi hano kuri social media yikwiteza Claude kabetse Claude ateye cyo Claude ari bumucukumbure urumva amuzane hano hanze yumirwe kandi cyo nzi kuri Pastor Claude akenshi amakuru ye saa y'ibihuha Pastor yizera miki ari bucukumbura umuntu witwa inde mama Charienne ku rwego rwo hejuru rero mama Charienne niba hari inkuru yakoze kuri Simbi inama na ku Simbi TV inama namugira ubunaceceke natuze areke niba Pastor Claude avuge ariko areke kumwiteza mama Charienne katari umuntu ubwirwa ibintu nk'ibyo ngibyo uri kuvuga poso urambwira ko agiye gusubizanya na Pastor Claude jewe ni inama nyine ntanga nubwo nyitangiye hano kuri social media ariko jewe inama nakamuhaye nakamubwiye ngo niba afite umurimo akora akaba ari umukozi w'Imana mu rusengero cyangwa mwitorera ahantu yifitiye urugo rwe yifitiye iki natuze ariko navuga ngo arasubizanya na Pastor Claude Pastor Claude ari bumucukumbure kurusha uko we yacukumbura Pastor Claude sinzi niba wumvishije ibyo mvuze aho ndi kukumva cyane mama Charienne jyewe inama namugira
ntasubizanye na Pasa Claude ntari bumushobore kubera iki Pasa Claude narababwiye abantu nuko batumva narababwiye ngo Pasa Claude mubya akora harimo nibishobora kugira abo bifasha kandi iyo mvuze ngo abo bifasha rimwe na rimwe ribibamo rimwe na rimwe n'abantu nkanje babamo n'abandi bakabamo koko hari ibintu azana bigize icyaha abantu bakorera mu rwihishwa noneho yabizanye hano ku karubanda birafasha kumenya ngo umuntu nk'uyu kweri nawe akora ibyaha nk'ibi bigize icyaha bakakwihorera cyangwa bakaba bakugenza bagenza icyo cyaha ukora rero mu by'ukuri ahamba mvuze nk'uko biri mu ibanga ibyiwe ku giti cye urumva naho utangiye kugira ama sharia nese ngo hari abantu ngo bakore ibintu biri mu ibanga mama sharia ni gute urajya mu murongo wa ama sharia ne ba Pastor Claude barakwataka banyataka gute dore mu sharia yaravuze ngo ngo wafata ngo umugore wa Ezekiyeli batandukanye ubwo atatse Ezekiyeli ubwo nuwambere yatatse akurikizaho witwa Juste na Carlose gatataje kuri Pastor Claude aba bagabo ntago bari buze kumusega mara naho utangiye kuvuga ngo bivuge neza wivugira mu migani uyu mu mama yavuze ngo atwagenda kegera umugore wa Ezekiyeli ngo nyine ngo nabona abantu bavuze kuri Asia baravuga ngo nazatange verse koko nimba umugabo ho yaratambwe mama Shane arivugira ati uwagenda akata ku uyu muntu witwa Ezekiyeli yatandukanye n'umugabo wakabaza umugore bati madamu bite mu rugo yatubwira byinshi duhishwe ubwo urumva yatatsize kiyeri yikoza kwa Carlose ti Carlose ubwo ari ndo bivuga ari mama Charlie ati nawe uramutse uruvuyemo atumugore agasohoka ati byawe byose yabishyira ku karubanda mama Charlie nise niwe wavuze dore ngaka reka nka kwiyerekere akapozo ngize nk'amakuru ntituyafite murayafite akura arahari hano ndabyemera izi ibiti ngiye ndabyemera uyu mama yatatse kiyeri ariko nange umumwanya ntanga inama umumwanya nange ntanga iki inama na utange ide yawe ndashaka gutanga inama reka mbanze nkumvishe kano kantu nta kibazo nugasoza ndatanga inama umva aka kantu Mama Charlene niwe nshaka guha inama. Urahindutse. Oya ntago mpindutse. Aho natangiriye n'ubu niho ndi. Inama ndayiha Mama Charlene. Kuko njya mbona ibiganiro akora. Ibiganiro bye ntabwo yajyaga yiteza abano bantu. Nibwo bwa mbere agiye kubiteza. Aho ntiyakoze ku ikipe idakorwaho. Yakoze ku ikipe idakorwaho. Uzi kuvuga Ezekiel. Warangiza ukavuga Claude warangiza ukavuga nde Juste na Carlose Juste na Carlose ukarenzaho nibishaka nyuma uga nibishaka wenda bwe nibishaka afite umurongo yaziyemo apostle kadore kuri umwe kuwundi reka dore kuri pastor kuri yahereye kuri Ezekiel mama Charlene Ezekiel naramuka muvuzeho bizagenda gute aho no tujye kwanda duhere byuza nk'umunota nahera kuri Ezekiel Ezekiel akiyizira akiyizira yitegure nicyo navuga yitegure icyo poso byo kuzamusubiza yitegure ibyo kuzamusubiza ibyo kuzasubiza Ezekiel ari kwifuza ko urwo Ezekiel narwo rwasenyuka nyine yese ngiye kuvuga byinshi ejo nange yaba mama Charlene yaba Ezekiel bataza kunyataka ntafite naho mpungira kuko aho guhungira nuko bamvugaho ibigize icyaha ngese nzaza muri YouTube ubundi ni ukubarega ariko mama Charlene inama namugira yari gukora ibishoboka byose agatuza
Tukurikiza zo Pastor Claude nimero kabiri. Ati Claude nawe umugore wa mbere mwatandukanye aramutsaje. Ibyo yavuga twabyakiriza bire. Ati kandi n'uwo mugore muri kumwe. Abantu icyo nababwira nk'ubu wendi inama nabwira mama Charienne n'abandi nkawe umuntu najya kuvuga ajya gerageza yumve ko ibyo avuze ngiye imbere yari ibunasubiza iki ntiyumve ko avuga ngo ngiye imbere ya Claude navuga iki avuga ngo ngiye imbere yari ibu navuga iki kubera yuko nta muntu n'umwe ufite uburenganzira bwinjira mu rugo rw'umuntu cyangwa rw'umugore runaka uretse urukiko urukiko rwonyine ni rwo rufite ubwo burenganzira ariko ngo winjiye ngo nago baburaho ikose nta muntu n'umwe genda bikubwiye ufite uburenganzira buza mu rugo rwawe ngo arukikumbure aruvuga ariko noneho ibyo nababwiye iyo ufashe umuntu kuri YouTube ukajya nko ku kinyamakuru nka kiriya cyitwa Isimbi ukavugiraho ni ukuvuga icyo gihe umuntu yakugiriye imbabazi nawe ajya ku kindi kinyamakuru cya YouTube mugasubizanya icyo gihe ababireba mukungukamo za views ariko iyo umuntu umuvuze wagatera intambwe akajya muri YouTube akajya muri Liba akakurega ujya kwisobanura rero icyo nshaka kugira ngo nkubwire we nk'umunyamakuru wa Zamuka TV nuko ikintu bagomba kwitegura ni babanze barebe ngo nimvuga ibi nkajya imbere ya Liba nzasubiza iki koko Liba yo ifite abakozi babihemberwa babishinzwe kwakira ibirego bya buri kirego bya buri muntu wese utanze ikirego muri Libu warangiza ukicara imbere y'uwa Libu ikakubaza ukisobanura bakakumviriza babona hari itegeko warengereye bakakohereza mu bushinzacyaha ubushinzacyaha bwakumva nanone bifatika bukakohereza mu rukiko ubu rero niyo mpamvu ndimo kuvuga ngo nka mama ntago byakumvikana uyu mugore yakoze umuntu ariko none uyu mugore yakoze umuntu pa reka nkubwire uyu mugore yakoze umuntu reka njye mbanze nkubwire mama Charienne navuze kuri pasaporo ntago byakumvikana kubera iki koko nawe avuga ku bandi ariko ikintu atari bukore ntavuge ku mugore wa Ezekiel ntavuge ku mugore wa Pastor Claude ntavuge ku mugore wa Karose ntavuge ngo Pastor Claude ngo umugore we wa mbere ngo ibiki iby'amategeko ni ukuvuga ntabwo ngiye kujya muri byinshi ngo mbe umujyajya mbe umushinzacyaha mbici gusagewe mu magambo ahinnye nk'umuntu mwaje kureba nk'umusaza umukozi w'Imana nk'umupasitoro kandi w'umusesenguzi papa wa Mutesi Mutesi wuhe twikomereze twikomereze urumva aho hose so ikintu nababwira nababwira ngo mama Charienne agende gahora ariko ngo mama Charienne ngo yakoze agatoka katagomba gukozwa nanjye aho ndabyemeye ukurikije ibyo unyumvishije ndabyemeye bira bintu byo mvita poso umuntu uyihangara Claude kuri mama Charienne niba yaraje kuri kamera kerekana inzu ye ya etage abamo ntabwo umuntu aba muri etage ajya kuvuga amazina y'abantu ushatse kuvuga ataba muri etage noneho ubuwe ntimuri buze guserera utavuze ko ataba muri etage yaravuze namubonye nanone ku Isimbi Isimbi yerekana inzu ye ya etage abamo rero niba wiyubashe wirinda kuvuga ibiti yubashe ubwo ibiti yubashye ni ba Claude
Apose burashira korode. Uri kuvuga ngo ibintu bitiyoshye ni korode neze cyere na jiste. Wibanteze. Apose. Oya. Wibanteze. Uri kuvuga ibintu bitiyoshye. Ahubwo njye wibitiyubashe mvuga. Reka mbyivugire. Ibyivugire. Kuko nanabisubiramo. Ibitiyubashe areke kujya kuri kamera ngo avuge umugore wa korode, ngo avuge umugore wa Ezekeri, ngo avuge umugore wande wajiste. Nuwa karose. Nuwa karose. Nanuwa nanibishaka. Nibishaka we by'umwihorera ariko. Nisa pose. Sinajya hano kuri kamera kuvugira nibishaka. Oya. Waje kuvugira Claude na Juste neza cyane. Abo impamvu nabavugaho. Impamvu navuga reka twikomereze bya bindi. Nukuvuga urumva. Nukuvuga urumva. Kugeza iyi saha. Urumva? Yego. Nk'ubu umugore wa Pasa Claude ahagurutse agatanga ikirego. Mama Sherienne yagikira. Ariko byibura reze Claude nawe yabona ibyo Claude yamuvuzeho kikaba kimwe kuri kimwe. Hanyuma se n'ubwo bari abadamu arimo kuzana hano nta muntu urababona narimo. Banza umbwire kuva wabaho wari wabona umugore wa Ezekiel muri kamera. Kuri ya SPTV twaramubonye. Kuva wabaho wari wabona umugore wa ntuza wa Karosi muri kamera eh bakora ubukwe twaramubonye n'ejo bundi bakuza anniversaire y'umugore twaramubonye ntago ari byo mvuga none se wanje ntiwamubonye muri graduation eh cyangwa muri ntuza yanje ndavuga bakora ibiganiro nk'ibi tumugarure mu kavideo bamurebe uwande wawe hari ikibazo se ariko je wicyo nshaka wibigira wibigira ibintu byoroheje mama Sharienne singiye kuvuga ngo nge nk'umusaza ngo mama Sharienne ni umukobwa wanjye koko yaza kumbaza ngo wambyariye urumva kugira uwe nk'ukuntu mbona ibitekerezo bye n'ahantu ashaka kugera n'uburyo arimo gukoresha imbaraga nyinshi ngo abeho n'abana be babeho nabonye akiri na moto yanashaka ariko ukantu uvuza poso satuve ko mama Sharienne yaza kubahuka poso nashinya upfuragira inde mama Sharienne nakiye upfuragira kuvuze ngo ataza kuza kumvugaho kandi uri umusaza poso kimuvugira uri umuntu wazanye umusatsi wa kabiri eh ntitumuvugire ntitumuvugire ko ibintu uvuze birumvikana ko mama Sharienne ashaka kwara kinyamu upfuragira mama Sharienne jewe rero reka nkubwire buriya mu badamu nemera ubusesenguzi bwabo mama Sharienne nge nkimubona yagiraga amagambo yubaka abantu ariko yushaka kugira amagambo yubaka abantu wirinda kuvuga ngo uravuga ku muntu kurusha kuvuga eh konkuru y'umutwe ndandika ati muri bwo kwa mama Sharienne apostle atadarahicaye kubitira abagabo batani cyarimwe iyo uko wabyandika uko ariko kose abantu jewe urumva abantu benshi ku ma YouTube batandukanye okay reka nikomereze ikiganiro Claude yagarutse aravuga ati ubundi umugore ujya kuvuga ibyo mu buriri bwe iby'iki n'iki wabyumvishe byinshi iyo umuntu ujya gufata gahunda kigisha kuri gahunda systeme urubyiruko n'abandi batandukanye uri iki nta nama ufite ntaki nta kintu ufite cyo kubwira abanyarwanda icara wiga buri ya Claude genda munsi kurusha mama Sharienne bivuze ngo na urahamya ko jewe nzi Pasa Claude kurushuko mwebwe mushobora kuba mu munsi eh urahamanya na Pasa Claude ko mama Sharienne nta kigenda jewe cyo ndimo kuvuga ni kimwe nk'umuntu uzi Pasa Claude mama Sharienne mu buryo bwo kuvuga nta hahuriye na Claude koko mama Sharienne kuvuga cyane ni Claude Apostle byo bintu rwaza kubizera Apostle ninduzi kuvukira ngazi tse mu Sharienne na Claude ni Claude hagati ya Ezekiel na mu Sharienne ninduzi kuvuga nyina abacyo bamurusha reka nti kubwira bazamucukumbura bagira ibintu byibanga n'uburyo n'uburyo system ngo bimenye ko bazamucukumbura yumirwe hari amajwi bazazana hano urumva yego hari amajwi bazazana kandi nibyo nakubwiraga ngo yo bazanya amajwi nkayo ahanini mutagira ngo bazahita bavuga ngo tubajyanye libu kubareka kubera hari ibintu uzana libu ikakureka ko kubuyiha makuru itarifite kandi kujya kuyashaka biyitwara umwanya nurwenya runezeza abantu kwa ariko Claude yamwatuza yamuntu ajya kwitwa Apostle takatuza umuntu Apostle jewe mu bujyanama urumva ikintu nibanzeho ntago cyeze je nibanze mu kintu cyo kugira inama mama Sharienne ngo nabavuga
ntavuge baba damu kakantu wanyumvishije uri bugacime ndavuga ibintu utari bushiremo hano kakantu yavuze avuga ku mugore wande wa Korode avuga ku mugore wande wa Ezekiel ibya bireke we niba ashaka gukora arya mubyitazaga mubyita ibiki gukora saga niba ashaka gukora saga ni yivugire Korode avuge Ezekiel avuge nde uwo Karosi avuge nde ariko ntaje mu buzima bw'abagore babo Korode agaruka kuvuga ngo uwitwa noneho we ikibazo nabavugaho bazamucukumbura adafite kirengera kuko niba mucukumbura bakamushyira hanze mu ma YouTube atandukanye azashaka gutabaza ribu ngo imurenganure bitagishoboka ariko acecetse bo bakamucukumbura yabona uruvugiro rwo kubona uko arenganurwa buriya abantu nibabimenye uretse ngo pasa Korode ibi bintu bya ma YouTube nibiki ariko abantu nibabimenye nta wemerewe kujya mu buzima bwundi nta umbyemerewe birahanwa ababwiye none se apostle amashene kuri YouTube baramubaje ngo ese ufite umugabo arava mfite umugabo tubana Korode arabaza ngo nawe uri bunshire mu mutegaho bukera kuri mo yewe ndagenda ngo urimo kumbaza cyane mama Charien ngenda ngenda ngo afatifati gake gake cyangwa urabona je utagiye kungira nkabo ntabwo ngira nkabo ntabwo je wumva ushaka kungira nkabo Aitonde nkumvisha kantu hana poso nta kibazo uze no muri kamera bakurebe nyine Korode noneho ntubona Korode ni umva ntubona ko Korode yavuze ngo mama Charien nta mugabo afite ni foto y'uwo mugabo arayizana kandi avuze ko amufite nyine Korode icyo nkubwira Mama Charien niba yiteje Korode. Korode ari atangiye ikiganiro ari mu ikote rya kasa mutwe yagashati keza. Apostle Karame. Ko wambaye neza uyu munsi na mahoro. Apostle ntambara Saturday inosa. ariko abantu ba N kuva nazamuka murankunda. Ndabona mungezeho hano Imana ibahumugisha. Apostle uyu munsi dusanze wagira ngo ariko uvuye muri presidence hejuru dahora wambaye pasteur cyangwa aposo abwirizwa kugaragara neza mu bituranga harimo gusokoza kogosha kwambara ukambara ikoti ugasa neza gusokoza kwambara ukambara ikoti ugasa neza ariko eni kuviranyumva irakumva ubona aposo ntambara innocent niwe uremewe imana ishimwe uremewe n'ukuri imana ishimwe hatangira ikiganiro dusenyera imana ubundi dutangira ikiganiro cyacu tugitangira hakurikira hose imana ishobora byose mu izina rya Yesu turagushimye ko kuri imana ikwiriye gushimwa tugushimiye abaturiye igihugu cy'u Rwanda tugushimiye abaturiye ibihugu byo hanze tugushimiye abaturebera muri Europe abaturebera muri Asia abaturebera muri Afrika abaturebera ku migabane itandukanye mwami turagushimye ku bwa Yesu Kristo umwami wacu amen amen umuntu ushize uburavuze ngo barafindana yongwe ngo bose ni kimwe barafindana yongwe ngo bose ni kimwe oya ntagaruko nabivuze wabivuze ngo icyaposo ntagaruko ni aya ni byaposo ndakataka ka video ndakagarura nta kibazo wakire gute kora noho barafinda ajya gutanga kandidatire barafinda Sekikubo Fred Sekikubo Fred barafinda yayitanze yayitanze nawe arashaka kuyobora igihugu nawe ni perezida hazaza urumva jewe ndi pasteri ntabwo najya cyane muri politiki nka pasteri ariko icyo navuga mbwira neza ibya barafinda
ariko nananiwe oya ntago naniwe ubu nibwo ntangiye kuzamo neza barafinda Serge Kubo Fred abantu bamubonye mu minsi ishize babonye ko yagiye gutanga kandidatire yo kuba perezida yaremewe kandidatire yaremewe ubanza barayakiriye ariko baracyakomeza kureba ibisabwa ntago mbizi ntago ndimwe mu bantu bafata biriya kandidatire baposo ahubwo wowe ugeze ufata barafina Serge Kubo Fred ukamugereranya na Joseph ibi biti wari ubihereye ku cy'ubundi ibyo bintu uko ntabyibuka ibyo bintu uko ntabyibuka ya poso urabyibuka ntago mbyibuka abantu nibakatira akavideo barakabona simbizi ubwo wenda nshobora kuba naravuze ko nshobora kuba wenda naravuze yuko barafinda numvishije ko yagiye yagiye wenda mu bitarindera ariko urumva we nyirabyo ashobora kuba wenda atemera ko yagiye yo atanarwaye nta kibazo afite ahubwo nanjye ntabyo narinzi ko yatanze kandidatire ye yego hanyuma se witwa Diane Rwigara nawe waje ubundi agiye kubona umuntu atanze kandidatire cyo wabifashe ute nawe arashaka kuyobora igihugu ubundi twebwe nk'abapasiteri ntabwo tuba turi abaporotisiye cyangwa ngo tujye muri politiki tuvuge ku bya politiki ariko hari uburenganzira igihugu giha buri munyarwanda wese noneho uwo munyarwanda akaba yemerewe kugira uburyo nawe agira ubwo burenganzira bwo kuba yatanga kandidatire ye cyangwa no kwiyamamaza ariko munyamakuru sinzi cyane ngiye ngiye uteza amatwi ndi kukumva ndi kubwira mugenzi wawe ngo najya kugira kubazo naweho akubaze ambaze jewe ico numva rero nababwira muri ibyo ngibyo nta bari yabandi ari Serge Kubo ari Diane nta kintu mfite nabavugaho ariko noneho ikintu nshobora kuvuga yego jewe nuko icyunzi ni kimwe nageze mu Rwanda hano mfite imyaka mike itageze hafi na 20 muri 94 maze kugera hano nzu ku igihugu cyari giteye iki gihugu cyari umuyonga mwebwe mwari mutaravuka koko maze imyaka 30 hano noneho iki gihugu dufashwa kurerwa n'igihugu kuzamuka n'umuyobozi wacu nyakubahwa perezida w'u Rwanda perezida Paul Kagame yadukoreye byinshi byiza niwe watumye wahoza uvuga ngo nambaye ikoti ryiza niwe tubikesha n'Imana hanyuma murabona stade ukuntu urimo kubakwa murabona convention ukuntu irimo kubakwa murabona ibintu byiza ukuntu igihugu giteye imbere imihanda n'ibindi ubu rero amakuru mfite jewe nk'umunyarwanda ntavuga mu izina rya pasteur ariko jewe nk'umunyarwanda ku giti cyanje amakuru mfite nshobora gutangariza mwebwe n'abandi bose bari mu Rwanda n'abari hirya no hino nuko je wonze ni perezida Paul Kagame bari wumbaza bari wumbazaho rwose yaduhaye byose amatorero afite ubwisanzure bwo gusenga niba mugenda mu Bugesera murabona ikibuga cy'indege kirimo kuhubakwa ni ikibuga gishobora kuba kigiye kuba cyiza nk'ikibuga cya Tel Aviv cyangwa Istanbul cyangwa ikibuga gishobora kuba kiri no hejuru ya Johannesburg cyangwa gishobora no kuba kiri hejuru y'ibibuga bimwe muzi bikomeye murebe stade yacu murebe arena murebe za convention murebe hariya mu mujyi urimo guhinduka iki
rero byakozwe na nyakubahwa Perezida w'u Rwanda Perezida Paul Kagame atangiye amata ku baturage abantu bakura muri nyakatsi ibintu nk'ibyo rero ibyo yo mbivuze ntagomba mbivuga nk'uhagarariye idini oya ndabivuga nk'umunyarwanda ufite irangamuntu nanjye mfite uburenganzira bwanjye bwo gutora no kuba nshobora kwamamaza umukandida ariko byase Kikubo Fred na Diane Rwigara ntubimbaze gusa sinzi niba kandidatire zabo se zaremewe amakuru yafite ntago mbize ntago bize ibyo rero tuzabavugaho wenda barageza ariko numva abanyarwanda bose ahanini rwose sinahanini ni ijana ku ijana bose barishakira nyakubahwa Perezida Paul Kagame kandi nawe nawe ubwawe ni wushaka nta wundi muntu nshaka njye nshaka intore baruta bose urakoze cyane Imana iguhe umugisha Apostle reka nikomereze ikiganiro cyanjye gutya ku munsi w'ejo habonye ibiganiro byagiye bitangaza benshi by'ibitwa amasharene ndetse na Pastor Claude ariko